Red Blue JD. Mu kiganiro cy'uyu munsi rero tujye kureba amateka y'ingoma ya Mibambwe Sentabyo wasimbuye Kigeli Ndabarasa ndetse tunarebe n'amateka ya Yuhi wa Kane Gahindiro. Nk'uko bisanzwe muri kino kiganiro turi kumwe na Bwana Muvuna Nyambo Apollinaire Vice Perezida w'Ishyirahamwe Inteko Izirikana urimo kudufasha gusobanukirwa birenzeho amateka y'abami bategetse u Rwanda. Ngiye wabateguriye kandi ugiye kubagezaho kino kiganiro nk'abandi Christophe Kivungi. Mu kiganiro giheruka twe twavuze ku mwami Kigeli wa gatatu Ndabarasa wayoboye u Rwanda hagati y'igihumbi magana inani na igihumbi magana arindwi n'umunani n'igihumbi magana arindwi mirongo ine na rimwe. Ndakeka twararebye amateka ye cyane ku buryo burambuye, ntabwo turibuze kuyasubiramo. Wenda yaje gusimburwa rero na Mibambwe wa gatatu Mutabazi wa kabiri Sentabyo, we yayoboye hagati y'igihumbi magana arindwi mirongo ine na rimwe n'igihumbi magana arindwi mirongo ine na gatandatu. Ese uyu Mibambwe Mutabazi yasanze u Rwanda rwifashe gute? Nibyo, murakoze cyane. Mibambwe Mutabazi Sentabyo yayoboye igihe gito, yabaye umwami igihe gito kubera ko yitabye Imana akiri muto, akiri umusore. Ariko hari igihugu se yamusigiye cyari kinini kukimbarije. Kigeli Ndabarasa ni umwami waguye igihugu, nabasanze igihugu ari kinini, ariko hariho ibice by'iburasirazuba yongeye ku Rwanda. U Rwanda yarwongeyeho Ndorwa, ku Ndorwa yose ayimazemo igihe kirekire, yitwara yarayikuyemwo. Abashambo bari bagihari, ntabwo yarigeze afata ingoma yabo Murorwa, ariko yarahatuye kugira ngo yerekane ko igihugu acyometse ku Rwanda burundu. Yongera afata hari igice cyari cyaratwawe n'abami b'Igisaka cy'Ubuganza. Ubuganza bwari bufitwe n'abami b'Igisaka, azana none kugerageza kubugarura afatanije n'abana be. Ariko nako urebye icyo gice cyagarutse akiri agifite se kuri Kirima Rujugira, ariko agikomeza agifata burundu ku ngoma ye. Kundi mbere bararwanaga gusa, ariko ku ngoma ye yagifashe burundu ku gihe cy'umwuzukuru wa Kirima Rujugira witwaga Ruzamba, umwana wa Sharangabo. Umva, Sharangabo we yitabye Imana amaze gufata mu by'ukuri iriya Gasabo, amaze gufata Ubuganza, igice cy'Ubuganza, ariko Ruzamba akomerezaho, ndetse agira no mu Gisaka arahafata, ariko Kigeli Ndabarasa ntiyamwemerera kuhaguma kubera ko icyo gihe Indagu yenda zitari zamwemereye gufata icyo gihugu. Ubundi naho kugira ngo tumenye amatariki, kuko tugeze kuri Mibambwe wa gatatu Mutabazi Sentabyo, igihugu yari asigaranye. Akenshi na kenshi abantu bakunda kutumvikana ku matariki ye, ariko Padre Alegisi Kagame yifashishije abiru ngo amenye neza igihe Sentabyo yimiye. Abiru bamubwiye ko mu minsi nk'ine Sentabyo amaze kwima yatashye ingoro ye yo ku Nkunzuzu hano i Kigali. Icyo gihe ngo habaye ubwira kabiri. Rero iteka bitera ubwoba cyane abami ibwami, kuko ku ngoma za kera ubwira kabiri byari ikimenyetso cy'ibyago, ikimenyetso ndetse gishobora kwerekana ko hariho hazabaho icyorezo. Ubwo rero barabitinyaga cyane, bakanga ikintu cyose cyaza gikurikiye ubwira kabiri. Icyo gihe rero byatumaga, icyo gihe byafashije Kagame kumenya neza igihe ubwira kabiri bwabaye, kuko ubushakashatsi bw'abazungu baba bazi neza igihe ubwira kabiri bwabereye, noneho akifashije amatarike bigatuma amenya amatarike neza. We rero akurikiye amatarike yabonye kubwira kabiri bwabaye mu gihumbi kimwe magana arindwi mirongo ine na rimwe. Niyo mpamvu yahise yerekana neza tariki Mutabazi yemeye yose. Hari indi yabaye nyuma, ariko yabaze neza imyaka asanga ari ariyo ye, yifashishije abiru n'abandi bashakashatsi basanga yarimye mu gihumbi kimwe magana arindwi mirongo ine na rimwe, kandi bigahurira neza n'imyaka yari yabaze itatu n'itatu ya buri mwami y'abami bamubanjirije. Ibyo rero byatumye
amenya ko se nta se mbwe se ntabyo koko yimye mu gihe mu 1741 iyo gihe ubwira kabiri bwabereye noneho tuzi ko kigire ndabarasa ise wa mibambwe se ntabyo yarafite abana benshi bibihangange barwanye yarafite bakemanuka yarafite abakinyonza yarafite abana benshi bakiriho kandi bari intwari bari bafite ingabo bari ya bitwa ba Semugaza tuzi ko nubu ngubu ba moteka y'u Rwanda hari abana benshi babaye intwari kandi basize imiryango ikomeye mu Rwanda rumvikane rero umuntu uyu uba umwami afite abavandimwe bamuruta kandi bafite ingabo bazwi mu gihugu badapfa kumwemerera kugira ngo abe umwami neza yisanzuye ibi byarabaye no kuri Gahima wa kabiri twabibonye ko byahitanye umwami witwa Cyamatare rero kabiri Cyamatare ndetse n'ingoma Rwogwa ikanyagwa kubera ko isera seza abana benshi bibihangaje baza kurwanira ubwami aha nabo niko byagenze rero kuri uyu mwami wa gatatu Mutabazi Sentabyo ntabwo bapfuye kumwemerera neza neza ku kugumana gutwara nta mpungenge abamurwanije ni benshi ariko cyane cyane wagaragaye ni witwa Gatarabuhura ni mwene se yarwanije cyane umwami yemeza ko ari we mwami ko ari we ugomba kwima ingoma nyamara yarazi ko se ntabyo yari yarabirazwe na se kuva na se kigenda ndabarasa kuva kiriho kuko yigeze kwibera mu Ndorwa Mutara akabayo muri ko gihugu cy'abanyendorwa ashaka kwemeza ku gihugu yagifashe burundu i Rwanda baza kumusaba ko abanyarwanda abagabekazi nako abamikazi abagore b'umwami ndetse n'umugabekazi bakamusaba yuko yagaruka mu gihugu hagati kubera ko babonaga hatinze batinya kwihanurwa no mu mahanga bo bumvaga ari mu mahanga ariko babereka ko ari mu Rwanda ati niba mushaka umwami ndamubahaye mbahaye se ntabyo ingoma zije zimuvugirwa ingoma zivuge abantu ndetse acimanza nk'umwami ugurumba rero ko yari yamwimitse se ntabyo Mutabazi abu umwami sakiriho ariko ntibaburije ko bamurwanije cyane cyane hari abantu bari bashyigikiye Gatarabuhura n'umutware Rukari wari mushyigikiye cyane hari n'undi muvandimwe witwaga Gasenyi nayo wari mwene se aragoma ariko aburi ingabo zimurwanira aratsindwa Gatarabuhura we yabonye igihe yashakaga kumugambanira byaramenyekanye ahungira mu Gisaka Gasenyi n'abagerageje nawe aratsindwa akurikira Gatarabuhura ese abavandimwe be bakoraga ibi ngibi babikoraga mu kubera bumvaga ko aribo bakuru nyine bafite uburenganzira bwo kuba baba abami kurusha uko umuzaya w'umwami ze ntabyo ba karagoka kiri gato karagasore n'abari abagabo bararwanya iby'igihugu ari intwari uzi rero ko iyo bimi ku mwami ntago bareba umukuru cyangwa uyu intwari bareba uwo inzuzi zereye ni ukuvuga ubigenewe hari amategeko abigenga hari kureba umugabekazi nyina waba waremerewe ku umugabekazi kuva akiri umukobwa nibo ntibaba bizi ko ntibabazi iby'ubwiro akumva gusa kuko niba ari mukuru nuba ari we ufite ingabo agomba kuba ari umwana ibyo ni bisanzwe bararwanira ubwami abo rero bari bene se baramurwanyaga ndetse nabo bavindi imwe nk'abatware barabakomeye bavandimwe nka Semugaza na Kimanuka nabo ntibamuyobokaga baramusuzugura guzi ko bavandimwe n'ubundi basuzugurana ni bisanzwe ariko nyiramibambwe wa gatatu nyiratamba nyina urumva ni nyina wa Sentabyo yari na nyina wa Kimanuka abibonye rero ahamagara Kimanuka aramubwira ati ibyo ari byose umenye ko uriya Sentabyo agize ikibazo nawe wakigira kuko muvindimwe birumvikana rero ko nawe noneho yagarutse akagororoka noneho akajya ku ruhande rwa murumuna we
sentabyo semugaza we yarafite nyinukwe ntabwo yaramukomeyeho cyane kandi afite umutwe ukomeye w'ingabo witwaga ababito bari ingabo zikomeye cyane umutwe w'ingabo ukomeye batinyaga ariko ntabwo yeruye ngo murwange cyane ngo abe umwami ntiyabintigeze abishaka ara yabishaka bari nabigezeho iyo bari babishatse bari nabigezeho kuko yarafite ingabo zikomeye kurusha n'abandi bose izo mana abagize kuko yaza ku guhaguruka agashaka umwami abari nabigezeho bitamugoye ndabyari kumuvuna ariko yari kubigeraho abagambanyi rero bakomeje kwiyongera ari nako mibambwe abirebesha amaso sentabyo ko ntabwo yarafite imbaraga cyane ngazifite nk'umwami ariko abavandimwe nabo bari bazifite kumwe ndetse hari n'uwitwaga ngo witwaga Rubaba Mwende Kirimo wa kabiri Rujugira nawe yemereraga agatarabuhura umugambi wo kujya kwivugana Mibambwe Ruba nibwo yigeze gusaba umubonano Mibambwe wa gatatu urumva se ntabye niwe mvuga yiyemeje kumwica abari bari bataramye aramuhamagara ati ngino tubonane ariko se ntabye yarabizi aramubwira ati saba ndaje ndakwemereye ndaje afata macumu afite ingabo zirasohoka ati ndakwiteguye namenye umugambi wawe no gushaka kunyivuga ariko ntabwo urusha ubutwari ngo ino turwane rwose tu unesha uwundi igihugu gitwara undi rero asanga umugambi we wamenyekanye ahubwo asaba imbabazi nibwo amubwira ati ndaziguhaye ariko isanga agatarabuhura igisaka ntabwo urebye ntabwo Mibambwe se ntabyo yakundaga kwica yarabari yarabari kandi iyo utangiye kwica cyane ukamena amaraso nabyo n'ubundi bitera imbaraga nke yarabitinye ntabwo yabikoze yagiye yazize indwara azizu yarwaye arapfa ariko ntabwo nta maraso yamena Rubaba arihungira yigira igisaka birumvikana ariko impunzi icyo gihe zibaye nyinshi mu gisaka zigomekerayo zicura umugambi buri gihe wo guhirika Mibambwe ndetse baza no kugambana n'umugabo ngo witwaga Ruhogo Ruhogo yari umwuzu yari umwana ngo nawe ukomoka ibwami kumara kuri Yuhima Mazimpaka yari umwuzukuruza kuko yari mwene Rwasamanzi kandi Rwasamanzi yari umwuzukuru wa Yuhi wa gatatu Mazimpaka nibwo yigarukiye u Rwanda nk'uhungutse ahunze gatarabuhura abeshya ariko mu by'ukuri afite umugambi wo kuza kwivugana Mibambwe we yaraje ndetse rwose yari hafi gushyira umugambi we mu bikorwa kuko igihe umwami yaratetse imbere y'ingoro ye bari yicaye bamutetse ingoro y'ingoro ye afora umwambi aramurasa ariko amahirwe y'umwami umwambi ntiwamufata utikura mu ntebe utikura ku ntebe winjira mu ntebe ntiwinjira ntiwica umwami icyo gihe Mibambwe urebe ukuntu yari igitangaza ntabwo yamwishe baramufashe amuhanisha gusa kumucisha intoki ze z'ikiganza cy'iburyo kuri ko ngo cyashatse kumwica aramubwira ati genda wisubirire mu gisaka ariko amuca ikiganza gusa ntiyamwica rwose kandi ariwe yari afite yari yamwisha ahubwo mu by'ukuri imana igakira muri icyo gihe ubwo abantu bari bamaze kuba benshi barwanya umwami bari mu gisaka ashaka ukuntu yazabasanga we yateraga umugambi wo kubohereza ariko azabasangayo ariko hari ikintu cyari kimubangamiye abami b'i Burundi hari umwami w'igihangage wari wadusa witwaga Ntare wa kane Rugamba w'i Burundi yari havogereye ubugesera uko yishakiye ndetse yamaze gufata Kirundo yose buriya Kirundo cyari igihugu cy'Ubugesera cy'abahondoko arakivogera i Rwanda baza kuvuga bati rero Burundi ni ufata igisaka cya ruguru ntare Rugamba kegera Kigali biraba ari ikibazo nibwo bigiriye inama yo kujya gusanganira noneho Ntare Rugamba ngo bahurire barwane aho kugira ngo afate igisaka ariko mbere afate na kubugesera ariko mbere yo kugira kumugeraho babanzaga kurwana n'abanye bugesera bari mu bugesera bwa ruguru nibwo baciyeyo barwanye nabo ndetse bafashe umwami wa nakuba bafashe ingoma y'ingabe bafashe igihugu ariko umwami ahungiye mu gisaka
noneho ingabo z'u Rwanda rero zimanuke ziruka umwami wabo mu Mugesera ariko giye yitwaga Nsoro Nyamugeta Nsoro wa kane Nyamugeta ingoma y'ingabo y'ingabe yabo yitwaga Rukomba Amazi iranyagwa ingabo z'u Rwanda ziramanuka noneho zihurira n'izantare wa kane Rugamba hariya ku biyaga bya Cyohoha na Rweru zimiraho ngaho ingabo z'u Burundi u Burundi kuko bari bazi ko abanyarwanda bazi kurwana cyane batinye gukomeza abanyarwanda bagana ku mpaka batinye mugumaho ngaho nuko ikirundo cyagiye ubundi cyari Gisaka urumva rero ubwo nyine u Rwanda rubarufashe ubugesera rutabiramutse ndibari umugambi wa umugambi wa warakozaje gutera Gisaka ariko aho gutera Gisaka bajya kwimira ingabo z'u Burundi kuko zari ziyemeje gukura ubugesera Burundi umutare Rugamba ari umwami w'umurwanyi ntabwo ari yari yemeje kugituma n'umundi kandi yaragitwaye Burundi kuko yabatwaye ikirundo cy'igihugu cyose cyo cy'amajyepfo ubugesera bwepfo hasigara ubugesera bwa ruguru aribwo bwatwawe n'u Rwanda urumva rero ko ubugesera bwagaruwe n'uyu mwami bwafashwe n'uyu mwami Mibambwe wa gatatu Sentabyo icyo gihe rero amaze gupfa none aza gupama aza kugerageza gushyira umugambi wo kuza gufata Igisaka igihe amaze gutunganya ingabo ze neza kuko aba bagatarabura bose aboherezaga mu Gisaka kugira ngo azabafatireyo ubwo iyo abantu bagiye mu mahanga baba yashaka kubashyira hamwe agiye kujyayo ingurira tera yuko Igisaka cyatewe n'ubushita ikibazo cy'ubushita rero cyari kibi cyane ubushita bwaricaga pe Mibambwe yaramaze gufata ubugesera bwose yemeje gutera Igisaka ndetse n'umutabazi w'umucengeri yitwaga Semucumisi mwene se wa Mibambwe atabara by'umucengeri muri icyo gihe inkuru yakwiriye nyine yemeza ko ubushita bumeze nabi mu Gisaka ingabo z'u Rwanda zisubira inyuma ndetse umwami ahungira mu Nduga kubera ko yari Kigali icyo gihe yavuzuzo hari yasanga kujya mu Nduga ariho kure Igisaka ni muri icyo gihe umwami wo mu Gisaka yitwaga Kimenyi wa kane nibwo yagiye inama na Gatarabuhura yo kugemurira ubushita umwami ko bari babonye ko azamerera nabi afite ingabo zikomeye kandi abarusha imbaraga Gatarabuhura rero asanga nibatamutanga azaba nibwo boherezanyije umurozi impuzu yari impuzu ni umwambaro bakuraga mu gishishwa cy'igiti cyitwaga umuvumu cyangwa umutaba bakagikoma none wakagikora neza none iyo mpuzu ngo yari nziza cyane barayitaka bayagira neza maze bayambika umunyabushita kugira ngo hajye mu iyo ndwara barayizinga bayiha rero umugabo bati ugende usabe mubonano ibwami maze umushyire niyi mpano umurozi rero ugiye mwita umurozi wo muntu kuko azanywe no kwica abantu azana iyo mpuzu izinze neza ariko izingiyemo ubushita kuko bayambitse umurwayi w'ubushita adasaba ubuhungiro abeshya ko amiriwe nabi mu Gisaka ahunze ba Gatarabuhura ahunze abantu bose ageze ari kurumva kugira ngo ugere mbere yo kwagera kwa Mibambwe aza kwakirwa na Kimanuka tuzi ko Kimanuka yari mukuru wa Sentabyo ni we wari yasaga nk'ari w'umurinze yari umukuru we kandi w'igihangange afite ngabakomeye ari umukuru n'umugabo mukuru ndakiri umusore iyo mpuzu yari nziza cyane Kimanuka arayireba asanga ari nziza nawe uyu mwambaro rwose ni mwiza iyi mpuzu ushyiriye umwami ushatse wayimpa n'ubundi ntuzabura kumugeraho yimpe ariko n'ubundi nzakugezaho nk'aho wamushyikiriye undi ati yakiye arayijyana urumva arayigira arayambara ubwo uko ayambara niko yikudometse bwabo shita noneho anawundi aramujyana nyine ibwami aramwerekana mwereka umwami mwamara mwakira ariko Kimanuka ahise arwara
fitari yari teribura itarwara atazi ibyo ari byo maze nabibambaza kumusura mba barakundanaga ari muvandimwe we ubwo rero bose kuko basuranye bahise barwara ubusita bombi banapfa bakurikiranye Mibambwe atanga akiri umusore ariko rero hari n'undi mwana nawe witwaga Nkebya nawe waraho ngaho umwana muto umusore nawe yadize ubushita yari yarabyaye mu ndorwa asigara gusa bakana kitwaga gahindiro kagahinja hari igihe yari yarabyaranye n'utaga Nyiratunga Nyiratunga ari umupfakazi ariko wagihana Gihana cyakirimo wa kabiri rujugira Gihana umwe baba umutabazi w'umucengeri mu Burundi twabonye amateka kuri Kirima ko Gihana yaba umucengeri umutabazi w'umucengeri mu Burundi kandi yari umwana yari umugabo ukomeye cyane ndetse yarakunzwe mu gihugu ku buryo bakekaga ko ari nawe uzasimbura se ku bwami Mibambwe rero wa gatatu yari yarisuye umwana Gahindiro nkuko abantu bose abami bitwa Mibambwe bagira abana bitwa Gahindiro ni ukuvuga Mibambwe yari yarabyaranye ni wenyine umupfakazi wa Gihana yari agiye guhiga yagiye guhagararayo akajya higajyayo atubwira ni umupfakazi akana ntaba ari ukazi ariko yari akazi yarakise izina rya Gahindiro kuko Mibambwe bose bagira abana bitwa Gahindiro Mibambwe wa mbere yagize Gahindiro abamukomotseho bitwa bende Gahindiro na Mibambwe wa kabiri n'uyu ni Mibambwe wa gatatu yagize umwaka wa Gahindiro ubwo rero nkuko tuza kubibona uyu mwana Gahindiro niyo bahise bajya kugerageza kwimika kuko babonye yuko babonye yuko nta wundi mwana asigaranye abasigaye bari bahari turaza kubabona kuko yarasize Mibambwe yatanze afite umwana w'uruhinja twa Gahindiro abiru bose bohereza ingabo ziyobowe n'uwitwaga Baryinyonza nawe yari mene kigenda barasa Baryinyonza uzajya yumva bakomokaho n'abitwa Baryinyonza abenshi bakunda kubita ibigina ariko ubundi si ibyo si ibigina ni ibigina ariko ubundi ubwo inzu yabo ni Baryinyonza ibigina ni abayivuga batazi neza amateka nibo bita ibigina ariko ni Baryinyonza bakomoka kuri Baryinyonza yari umutware ukomeye ajyana n'undi mutware wari ukomeye witwaga Nkezabo ngo barinde Nyiratunga n'uruhinja rwa Gahindiro ubwo urumva noneho rero tugeze ku ngoma ya Yuhi wa kane Gahindiro kuko undi yitabye Imana mu gihe mu kime 1746 aratanze kandi atanze azize ubushita abanzi be bari mu Gisaka bari mu minsi mikuru barabimenye abasigaye bwa mabiru nabo bagize ikibazo kuko umwana we akana sigaranye ni kamwe kandi kari kure kabyawe n'umupfakazi utaga Nyiratunga bagahinja bagomba rero kukarinda niko konyine basigaranye no kuvuga na bundi buryo bwari kubaho bwo kubashaka undi mwami wasimbura uyu Mibambwe ndashyekana nako kana wenda katari kateganyijwe yuko kazaba umwami ntabwo kari katari ariko tumenye yuko Nyiratunga Nyiratunga nawe yari umwega kazi kandi yari umugore wa Gihana w'umucengeri w'umutabazi w'umucengeri urumva nawe yashoboraga yari yemerewe kuba umugabe kazi ikindi cyakabiri niho kana kandi kanyine yari asigaranye nta kandi kanake nta bundi buryo bari bafite atari ugushyiraho ngo iyo kakana katabaho katarabuhura yari kuba aba umwami byari kuba birangiye kuko niwe wari umwana w'umwami kugira ngo umwami ugomba kuba umwana w'umwami ubwo rero byari kuba birangiye uyu Mibambwe yari kuba ataki Imana yamukuye amaboko wari kuba umwami Mibambwe yari kuba abaye atarabuhura ariko kubera ko byagenze neza ubwo Gahindiro araba umwami kuko afise yari umwami asize n'uruhinja ariko n'uruhinja rw'umwami kandi ashobora kwimikwa kuko kwimikwa umwami ntibatekerezaga imyaka Uyu rero Yuhi Gahindiro niwe wahisimbuye Mibambwe yategetse hagati y'igihumbi 1746 ubwo ni ukuvuga yarakiri uruhinja kugeza mu 1830 ubwo ngayo yayoboye n'igihe kirekire cyane arakabya ubundi bavuga ko yatanze ari umugabo w'umukambwe
umukambwe ni hagati y'imyaka 65 na 75 ubwo twamuha ubigize utyo uvuze na 30 yaba afite imyaka 84 ntabwo bishoboka rero kuko bavuga ko yitabye imana hari umukambwe negati imyaka 65 na 75 no kugabanya iyo myaka ugize myinshi yenda bavuga 1820 akaba afite imyaka 74 ubwo twavuga ko gahigahindura yabaye umwami hagati y'imyaka 35 na 75 bivuga ko ari yenda yabaratangiye yaratanze 1816 cyangwa 1820 aho ngaho tudakabije yarakira uruhinja ubwo yabaga umwana yime ari uruhinja rwose ninde ubwo watekekaga mu kimbo cye ndakeka kuba ari uruhinja ntabwo yashoboraga kugira ibyemezo afata cyangwa ugomba gufata ibyemezo kugihe ni umugabe kazi umugabe kazi ni nyina yari nyiratunga kuko nawe baramwimika kuko nafite abari umwami ni umugabe kazi ndetse n'umwana we ubwo rero niburaye biraba nahandi hose kuko kindi yafatanije na n'inshuti ze hari abiru bamufasha hari abana b'umwami nk'abarya inyonzi hari ahari turaza kubona n'abandi benshi ukuntu byagenze kuko n'umwami uza kugira amateka maremare ukuntu biza kugenda kugira ngo ashobore cyo tuzi n'uko gusa amaze kwitaba imana se amaze gutanga nako bahise bafata barya inyonza yari nawo mwenda barasa hajyana na abiru ni bamutegetse nyine bahise bohereza ingabo ziyobowe na barya inyonza na abiru babikoze kugira barya inyonza nayo yari mwenda kigeri ndabarasa ndetse n'umutware witwaga Nkezabo bose bajya kurinda Nyiratunga n'uruhinja aho bari batuye aho ngaho ariko abiru bihutiye kumwimika birumvikana bihutiye kumwimika bidategereje ya mezi ane yo kwirabura no kwera kubera gutinya katarabuhura ngo ni ingoma ye yabaye ingoma y'amahoro bavuga nta muntu ngo yigeze yica niyo yatuba ko abantu batoza kubibona barapfuye se niba atabasha ariko nyina yarabishe nyina yarabishe muri make yarameze nkazi ariko ntabwo nta bantu bapfuye cyane urebye ku ngoma ye yabayeho neza ntewe yicanye nta bantu bapfuye rwose yego barapfuye birashoboka abagome ntibabura kubaho ndetse n'iyi ntambara yonyine amaze kwimaturaza kubona abantu baza gupfa ni benshi reba bagatarabuhura ni benshi baza gupfa ku ngoma ye akiri uruhinja ndakeka kugenda twakomeza noneho tureba namwe mu mateka y'uyu mwami Yuhi Gahindiro uhereye nyine kuva uruhinja kugeza noneho rero Yuhi wa kane ako imyarero Yuhi wa kane Gahindiro tumaze kubona yuko abiru bihutiye kumwimika badategereje ya mezi ane yo kwirabura no kwera kubera gutinya gatarabuhura gatarabuhura we yamaze kumenya ko yitabye imana ko Mibambwe yitabye imana yatanze nibwo yahise afata inzira yo kugaruka mu Rwanda azi yuko agiye kwima ingoma yari azi ko ako kana gafite imbaraga benshi baramwakiriye ndetse yambu baramwakiriye mu gihugu cya Kigali kuko umwami yaragiye mu Nduga urumva yarageze hano Bwana Cyambwe bahise bamwakira bari bazi ko ndi yitabye yatanze ndetse yambuka Nyabarongo amaze kugwiza ingabo Nyabarongo ajya mu Nduga urumva kuko yari aherereye hano Bwana Cyambwe Nyiratunga na Gahindiro bari nabo biteze intambara bari babizi aho bari batuye mu Ruhango mu Ruhango ni hariya ndakunda kugabuni mu karere ka Ruhango nyine ingabo za gatarabura zishinga urugerero hafi ya Gahindiro nyine hafi ya Ruhango ni muri Ruhango mu karere ka Ruhango abajyana baba gatarabura ahangira atari ko kujya kurwana n'abari abantu bafite ingabo naho twabatsinda wakwica kariya kana gusa tukagambanira bakagenda bakakica hamwe na nyina bikaba birangiye nibwo bagiye umugambi rero wo kwica Gahindiro na nyina nta ntambara kugira ngo ko kuba intambara nta ntambara ibaye gatarabuhura arabyemera ko bashaka abantu bazibukira ijoro bakiciranya Nyiratunga na Gahindiro mu nzu araka
yaje kumenyekana maze bategura abatabazi umva aba abona barabimenyekwa mu ruhande rwa Gahindiro na Nyiratunga nabo baje kumenya uwo mugambi kurumba bari bafite abatasa ahantu hose ko bagiye inama no yo kuza kwica kakana nijoro baza kuyimenya nabo aho kugira ngo bawuze kwica ngo barwanye bategura abatabazi abantu baza gupfa mu mwanya wa Gahindiro na nyina umva ibintu by'ibwami byari maji aho kugira ngo bahisha kana kakana akaryamaga barahihorera baharyamisha kandi kana nundi mugore kugira ngo haze kwica abantu nayo kibi gitambo cy'amaraso abo ngabo bitwe ko batanze amaraso yabo kugira ngo abana umwana w'umwami babo babaye abatabazi nabo ijya bintu by'amaraso byo kumena amaraso y'abatabazi ni ibintu byari mu muco wa Kinyarwanda tubyumva no muri Bibiliya n'abayisraeli barabigiraga amaraso akaba ariyo yerekana ubwitange noneho bahise bafite imyemerere icyo gihe yuko ashobora kubakiza yabaga bambajije Imana barabitungeraga cyane abo batabazi bombi ubwo rero baje gushaka umugore n'uruhinja mu baja bari aho ngaho n'abatwara aho ngaho baza kubona witwaga Nyiramuhanda wemeye gutanga umwana we rubanzagaho n'umuja witwaga Kiyange nawe yemera gusimbura Nyiratunga umuja witwaga Kiyange ukiyange aragenda aryamana n'akana kitwaga rubanzagaho sinzi impamvu Nyiramuhanda atari wagiye kuryamana n'akana ke yatanze akana ke undi nawe aritanga ariko ntiyatanga umwana we ndumva wabaye intwari ari ubitanze kurusha watanze umwana we yaragize ubwoba watanze umwana wateye ubwoba cyari bikomeye birumvikana ko bamaze kujya kuryama ba bantu baje nijoro babicanyi baboherejwe na Gatarabuhura baraza bica uwo mu Kiyange bica n'akana bari baryamanye rubazaga bakana ka Nyiramuhanda bica na Kiyange nuko bisubira kwa Gatarabuhura bagira ati twarangije wa mugambi wacu ariko mu gitondo baza kumva ingoma ziravuga bati byageze bite babutatse bati mwibeshye abo mwishe sibo ntacyo mwakoze asanga bagira ngo babirangije ntacyo ntacyo byaba urumva iyo yose urumva uriya tuza kubibona ko uriya Nyiramuhanda yatanze umwana we yagororewe kuba umwiru ndetse na Kiyange yari afite umwana we witwaga Murengezi nawe yabaye icyo gihembo hawe icyo gihembo cyo kuba umwiru tumaze kubona rero ko bwakeye ingoma zikomeza kubambura umwami wabo kuko ingoma hari ingoma igomba kubambura umwami wumva rero ni ingoma ziravuze zo kubambura umwami kuko bisanzwe maze kwa Gatarabuhura barumirwa ingoma ko zikivuga se zo kubambura umwami kuvuga kubyutsa umwami ndumva rero ko umwami akiriho kuko yatabatariho ntisangoma zari kuvuga bahise bafata icyemezo noneho cyo kurwana cy'umuheto ingabo zihabwa uburenganzira bwo gutera Nyiratunga ingabo za Gatarabuhura ziratera zitera ingabo za Gahindiro cyangwa za Nyiratunga kuko ari wari ukuze nuko zirarwana ndetse zisa naho zirusha ingufu imbaraga ingabo za Nyiratunga ubwo rero bimaze kugaragara zirarwana ariko ingabo za Gatarabuhura zigira imbaraga cyane ariko icyo gihe habaye ikibazo kuri Sembugaza mbere yiyemeza gufasha Gatarabuhura umugabekazi nyina wa bambwe se ntabwo ari yari umugore usanzwe kuri Sembugaza ariko Nyiratunga nyina wa Gahindiro we ni nyina wabo neza vindimwe na nyina wa Sembugaza ariko ndajya kurwanira Gatarabuhura ndwanya mama wacu kandi nyina yakundiraga na nyina
nice mama wacu nice n'umwana wa mama wacu gahindiro ndwanije agatarabuhura mwene data ntavuye ntagi ahubwo asanga ari karahomba asanga bitagisha guse none mbere niba yeremera kurwanira agatarabura umugabe kazi ntabwo ari nyiratunga ari uwundi nyiratunga rero we ni nyina wabo neza bidaciye ku ruhande uvi ndimwe na nyina ntabwo rero umuntu nta muntu ushobora kurwanya nyina wabo arwanirira undi arwanya umwana wa nyina wabo nabo bari mwene n'umuvandimwe wabwitaga n'abavandimwe ndetse niyo ari umukobwa wabaye mushikiwe ahindura rero we ntiyabagifashije gatarabuhura ntabwo bishoboka ntabwo najya gufasha gatarabuhura ndwanya mama wacu kugihe gatarabuhura yari yicariye mayuzwe hariya mu ruhango ariko semugaza we ahindura urugamba noneho ajya ku ruhande rwa nyiratunga na gahindiro semugaza yari afite ingabo zikomeye z'ababito ntabashobora kuzijya imbere yiroshyemo rimwe gusa ingabo za gatarabuhura ziba zirasheshwa ako kanya zose abaratsinze urugamba ataha kwa nyiratunga urumva yarazi uwasanga yari nyina wabo ubwo birumvikana nawe yari yarabimenye ati kereko ryose semugaza ntabwo azarwanya yari yamaze kubivuga ubwo byari byageze n'ibwami nuko uyu gatarabuhura rero aza kumva inkuru iza kumugeraho imanza ko yatsinzwe ashaka guhunga ngo yambuke Nyabarongo asubire i Kigali ndetse akomeze agende i Gisaka ariko aza gufatwa n'umugaragu we ngo wari utuye Kinyami uwo mugaragu we ahita amujyana ibwami kugira ngo ashimirwe birumvikana n'icyo yashakaga agenda amufashe amujyana kwa Gahindiro cyangwa amujyana kwa Nyiratunga ku Gahindiro kari agahinja ubwo gatarabura rero yacyimba urubanza ajya gutabwa mu rwobo rw'abayanga hariya mu Bugesera umugaragu wa gatarabuhura wamuzanye nawe aratangwa kubera ko Nyiratunga n'abandi baba batari ko wowe nawe uri umugambari ufashe shobuja uramuzanye ubwo ngubwo se wowe ninde wakwizera ababuze kumuhungisha ufata shobuja umwirukanka nguze ko uze kubona ko twagushimba ngo uri intwari ubwo se wakoze iki ko twari twaragirira urugamba ahubwira ati wowe nta byawe rwose nibwo bahise nawe bamutanga nyine we yarishwe nk'ibisanzwe ntabwo yarinze kwicwa nka gatarabuhura ariko yarishwe ngo gatarabuhura yatawe yajugunye mu rwobo rw'abayanga ruri mu Bugesera ubundi hariho ahantu bajyaga bajugunya abantu nk'abo ngabo bagomye mu rwobo rw'abayanga abantu benshi bajya bahasura ntabwo nibuka neza hariho ntabwo ndahasura uzabaze neza agomba kuba urwo rwobo rwari uwarujyagamo ntiyagarukaga ntibongera kumubona hari abavuga ko hari ahantu habaga amazi noneho bakamutunya amazi akamanukana ajya mu kinogo ariko ntabwo ndahasura aho ngaho kugira ngo mpamenye neza nzi mu mateka gusa ko bapfa urwo rw'abayanga hari umusizi witwaga umusizi mwiro rero niwe wavuga ko niwe watanze igisigo ati ukuri kwimutsika inyuma ku ntebe ibisigo byagumye byiyongera bisingiza bihe Gahindiro n'umugabe kazi Nyiratunga niho habaye indirimbo ngo abato ntibagapfe mujya mwumva iyo ndirimbo abato ntibagapfe Nyiratunga yaratumye ngo abatoya ntibagapfe abana ntibagapfe birumvikana ko yari umugore mwiza cyane yabaye umugabe kazi w'imfura umugabe kazi mwiza umugabe kazi wakundaga abana yabaye umugabe kazi mwiza cyane yarafatanije yarafite musaza yitwaga Rugagi umufashije gutwara igihugu abantu bitwa Bagagi mujya mubumva bamukomokaho babiga ni Abagagi ariko uyu mugabe kazi yatwaye igihugu igihe kirekire urumva undi yari uruhinja kugeza igihe ndazabera umusore imyaka 20 byibura atwara igihugu umugabe kazi yatwaye igihugu umwanya muremure icyo gihe rero
amaze kwima yuhi gahindiro habaye atwigindwara n'ibyorezo bya cyatera ku Rwanda cyane byabagaho byinshi cyane wena mbere ko tugera ngo afite akabazo kamatsiko ubundi mu Rwanda musore ya yemererwaga yashoboraga kwimikwa afite nk'imyaka nk'ingahe umwana eh n'uyu ngo yuhi gahindiro yimitswe afite nk'imyaka nk'ingahe ubundi nka hagati umwana bagabanga umwana ufite nk'imyaka 10-12 yarimikaga ariko nuruhinja bararwimba nk'uru barwimisa ruhinja icyangombwa nuka abari umwana w'umwami kwimika no ku mwana w'umwami nta kindi kandi cyo barebaga twabonye mu mateka ko burya uwereraga ingoma yari umugabe kazi ntabwo ari umwami umugabe kazi niwe wabaga ari umwe yaratowe ari umwe akiri umukobwa yarereye ingoma nziza aramwereye ko ari we umugabe kazi urumva n'iryo zina ni umugabe kazi umugaba w'ingabo noneho mu bana be hazavamo umwami ashaka kubyara abana batanu muri aba bana bose utoranywa umwami yaba uruhinja yabigira imyaka 10 yagira 20 30 40 abo bana bose b'uwo mugabe kazi nibo bemereye ku mwami bonyine nta bandi beshi ariko we umugabe kazi numwe atorwa ari umwe nuba rero ko umugabe kazi we aba yarabaye umugabe kazi akiri umukobwa tumenye yuko igihe Gihana atanga baka ntabwo aba mucengeri abantu benshi nk'igisaka batangaye cyane kuko bari bazi kugira ngo bamucengere bari bazi ko ari buzaba umwana byerekana rero ko nyiratunga yatowe kera kuzabyara umwana yari umuntu ibwami ukomeye cyane nyiratunga kuko ibyo bintu bya biri mu mateka kuva kera ko nyiratunga yari umugore ukomeye abami bose bajyaga kumuramutsa bajyaga yumva na gahindiro yagiyeyo nako nanyo gahindiro bibambwe wa gatatu zendana babwo se bajya kumuramutsa wende cyo nashaka kubaza ahangaha ni ryari umwami nk'uyu yuhi gahindiro ashobora kwemererwa kuba yagira nk'ibyemezo gufata ibyemezo urumva ubundi niyo tuvuga mategeko tuvuga imyaka 18 mu Rwanda bakavuga imyaka 21 ariko imyaka 18 uri umusore reka nguhe nk'urugero nka mutara wa gatatu Rudahigwa yabaye shefu afite imyaka 18 nuko aka imyaka 18 umwana w'umwami wari umugabo ashobora gufata ibyemezo nta nubwo barebaga imyaka barebaga igihagararo cyawe ibyemezo ufata nka Kirima Rugwe nka Rugwe uziko nawe yimye ari uruhinja bari bara se yari yaravuze ati nguhaye usigare undere uriye mwana ibyo kuba umwami azabyiha ni ukuvuga kugira ngo ufate ibyemezo ni wowe biturukaho kubera ubushobozi bwawe kubera icyizere wigiriye kubera wigize nyine werekanye kuri intwaro urumugabo kuko kugira ngo bamugire umwami Kirima Rugwe nuko hari urubanza yaciye rwari rw'abananiye niho bahise bafata icyemezo bati none urageze kuba umwami kugira ngo rero umwami bakwimikuru uruhinja kugira ngo uzafate ibyemezo ni wowe ubyiha ushobora kubiha afite imyaka 18 20 n'umwe 25 biterwa nuko umeze hari n'urinda afata arafata ibyemezo ibyemezo bigifatwa na nyine kubera ko yamuganje atashoboye kwigobotora nyuma y'ubukwe amutara rwogera nyine yakomeza afata ibyemezo bikomeye kurinda atanga urumva rero gufata ibyemezo bituruka ku muntu ku mwami ufite ubushobozi ubwe abiru babo guhaye ariko hasigaye ni wowe wiha icyizere ni wewe ufata ibyemezo kubera kuri umugabo iyo utabishoboye bakomeza babigufatira ukariye gusasa noneho uyu nguyu yuhi gahindiro amaze kwimikwa ni nk'icyo gikorwa cya mbere yakoze mu mwaka yari imitwe turabizi ko ari amaze kuko ni iki gikorwa cya mbere yakoze ubundi amaze kuba umwami yimyara gahinja ubutegetsi ubuyobozi dusiko bwafashwe na nyina
n'abasaza be nabo barikinyonza nabo basemugaza nabo urumba hari abantu benshi bahari no banke byara abatware benshi bayobora igihugu ariko twibuke ko hariho mujya mwumva ikintu bita inzara ya rukungugu niho yayisitera rukungugu ariko akimakira uruhinja rukungugu rero ni nzara nkuko tuvuga ruzagayura nawe yaciye ibintu yaje ari inzara ikomeye cyane ubwo yarakimara kwima havuye izuba ridasanzwe rikwira igihugu cyose nk'icyorezo abiru n'abavubyi bakora ubishoboka byose ariko imihango iba abantu busa umwami na nyina bakwiragira nduga yose babuze ibyiciro igihe cyiza kirarambirana ariko iby'Imana imvura yaje kugwa bitinze abasizi bongera gusingiza umwami ndetse abanyarwanda baza kweza umusaruro ukomeye cyane bitoga hahezi ibishyimbo noneho ngo bakajya babita igihe cyanjye gishyimbo kuko hari hezi ibishyimbo byinshi cyane ingabo hoteraniye ubwami nyine zikomeza nyine kwereka ishusho ry'iki ubwo umwami kubera ko yari umwana bashyiraga bazanaga ifu iri mu kibo bakakandagizamo ibirenge bye bakagenda bereka rubanda aho bateraniye aho ngaho uko umwami angana berekana ikirenge cye sinzi niba batibeshyaga ariko ubundi ikirenge hari aho gikura vuba nawe gitinda gukura ariko nizeye ko cy'umwami gikura vuba bareberaga ku kirenge rero ariko byagezeho ngo baza kwanga baravuga bati twarambiwe ora tureba umwami mwishosho ry'ifu aho yakandagiye ni mu mutwere koko angana kose nyiratunga nabirube baza gukoresha umunsi mukuru bereka rubanda umwami akiri akana gatoya ariko nyine bagira umunsi ukomeye cyane ibirori kugira ngo berekane ko bikomeye berekana bahaza basizi baririmba ibisigo uko babiririmba harimo umusizi wari ukomeye ngo yitwa ngo mbwire abantu inyundo yacuza abami ariko umugabatikazi aza kuyobora igihugu neza yahujwemo na musaza we Rugagi uriya bagagi bakomoka mu Nyamwumva ariko ntabwo habuze kubura amatiki bwami kubera ko akiri akana abayoboraga bashakaga ubutoni bwami babaye benshi cyane tuzi ko hariho uwitwaga Barwinyonza bari wararwaniye umwami kuva kuri Mibambwe utambuye iruhande hariho abo ba Semugaza uje nayo kubera ko asaraga nyina wabo amuzanira n'insinzi asanga ariko hari abandi batoni turabitwayibonye babarya inyonza Semugaza nawe yarazanye nabigeze n'abantu bigeze guhangana na Mibambwe ko urumva ntiyaje wenyine yazanye rubaba wa wundi wahanganye n'umwami ashatse kurwana nawe Barwinyonza nawe yarakiri kumwe na Nkezabo wa mutwara ukomeye ariko bakemeranya iratunga ko Kabano yari umwuzukuru wa Ndabarasa ariko yari yarariye kwa Semugaza ko ashobora kuzaruga Nyiratunga ariko byaramatiye kwibwa ibyo rero byatumye habaho igitutsi hagati ya Semugaza na nyina wabo Nyiratunga kuko Nyiratunga yaje kubyemeza kuko umunsi umwe rubaba mwene Ndabarasa yati uruhungo rw'igisamagwe igisamagwe ni ikintu kimeze nk'ingwe kigira amabara nk'ay'ingwe ariko kikiba ingwe kikaba gisa n'ingwe bakakita igisamagwe kikagira amabara meza kandi kagira uruhu rwiza urwo ruhu rero ngo uwo rubaba yashatse kurukoresha mu muhango wo guterekera Ndabarasa bundi umuco wa Kinyarwanda ntago bavuga kwibuka bavuga guterekera kwibuka mu kwibuka yibagiwe mu Gifaransa ni ukwibuka wari yibagiwe kwibuka ariko guterekera ni uburyo bw'umuhango ukora kugira ngo ibikorwa wibuka ariko ukora n'ibikorwa
iyo jambo ryavuye mu magambo meza y'Ikinyarwanda kuko abakristo bavuga guterekera ari cyaha ubwo rero nta ukirivuga by'abadukiye twaje tubiba babi abanzi rero be baramurwanije cyane abanzi ba basemugaza nako kubera abasha barwanyaga urubaba kubera ko bagize babonye maze ku gutira urwo ruhu w'igisamagwe ibwami bararumwibye maze barya kucuragura ibwami barutayo babishaka mu gitondo rero bararutora basanga uruhu bararubona bati urusi rumwe twatije rubaba ajya guterekera kiri ndabarasa none ahubwo yaje kuturoga icyari ruki bakimugiyeho birumvikana ahita tangwa ariko kubera ko na kabano yari inshutiye bakundanaga na rubaba nawe nyine yahita akomeza gukekwa iratunga yagezeho ashaka no gutanga kabano ariko ntibyakunda Semugaza yaramwangiye ko kabano yari yararezwe kwa Semugaza Semugaza aramuhakanira amweza ko kabano ari umwana we yirereye adashobora kumurozi ariko uruba we yaratanzwe kuko hari cyemezo gifatika kigaragara kuko bafashe urwo ruhu kugisamagwe rwatakajwe rwatakaye ubwa abarumwebye bamugambaniye bashaka kumwicisha ubwo rero habayeho guhangana hagati ya Semugaza na nyina wabo ariko ku buryo budakomeye ari amatripu gusa kabozi bwami nyine benshi bagerageje kureba ukuntu babateranya kugira ngo atangwe ariko ntibyakunze turaza niho Semugaza yabonye bikomeye aza kubwira nyina wabo ati ndabona hano amatiku yabaye menshi kandi uriya mwana sinshobora kwemera ko bamwica rwose mbabarire naraniwe njye no kuruhuka nzabe ngaruka njye kureba iwanjye uko bimeze asaba uruhusa kugira ngo agende iwe kureba uko byari bimeze hariya mu gice cya Byumba ariko agezeyo nyine habaye yari yemeje guhunga kuko yageze mu nzira akebutse inyuma asanga ikiraro cye bagitwitse nibwo yahise atumaho nyiratunga ati ndabona ko ibintu byakomeye hari umwana yari asigaye utagaruyenza arabwira ati nyohereza n'umwana wanjye nigendere ko niba utanamunyohereje ndaza kumwifatira kandi ninza uraza uko biri bugiye iratunga yese agira ubwoba mwohereza umwana we kuko arazi ko naza nagarukana n'ingabo ze ari bo bamare aze gufata ibwami ariko ntabwo yabishatse rwose yaba ati ntabwo najya gutera bamwe wacu yamugiriye yarabukundaga cyane yamugiriye impuhwe ariko yanga kuma muri ayo matiku y'ibwami baguma bashaka kumwikira abantu babateranye n'ibandi ibwami banatinze bamenya ko rubaba yarenganye nyuma ariko yari byararagiye nabwo inyonza yari amaze gupfara atitabye Imana ngeza abo niba wari ukiriho ariko ngo nawe ntibyatinze yakubiswe n'inkuba ngira ngo ni umuvumo muri iko gihe ingabo z'ubwami zagerageje gutangira Semugaza ngo bamutangirira iwe bamugose ariko yarabatsinze bose yigira mu ndorwa yikatira igihugu ashatse yiberayo kugeza igihe ibwami basa naho bamwibagiwe nawe ntiyabatera ariko nabo ntibamutera twibuke ko icyo gihe igihugu cya ndorwa ndabarasa amaze gutanga bahise bakihorera abatware baho baguma birwanira bagitiye uko bashatse ariko Semugaza hagereyeyo bahise baza ubutwari bwe barabamuzi yaraje yikatira hashatse akajya igihugu aracyasa naho akifatiye ariko bari bamuzi ko ari intwari ari mwene kigeri ndabarasa nta wamukoraho afite ingabo nyinshi cyane ugutaka kwa Yuhi Gahindiro rero yimye ingoma ari uruhinja
rutarakwiza umwaka amaze amezi make cyane apfutse atanga ari umusaza w'umukambwe hagati y'imyaka 65 na 75 kandi Kagame yabyanditse abiganiriyeho nabiru neza barabi sobandura asanga ari nk'icyo gihe nubwo urumva n'ukugereranya hagati y'imyaka 65 umuntu wakuze murabizi nasanze soko kuru nta kinini yigezamo ariko yarengeje imyaka 100 n'ukuvuga ko abantu benshi bapfaga bakiri bato ariko abaramye badapfuye bararambaga aho rero yageze imyaka 35 yashobora no kuba nayirengeje ariko dukurikiza ibyo abashakashatsi bakoze tukaba ari byo twemeza yarashaje bisanzwe atabarizwaho biti Kayenzi ikayenzi nk'abandi bami bose bitwa iryo zina cyayo nyuma rero amaze gutanga yasimbuwe na Mutara.